twicaye mu nzu na barumuna banjye na brother bose bahari baratangiye bakurura intebe barazisohora narasohotse nyimagara muri so ndabye ati se ko mudusohoye murabona tujyayo ko hano ariho twavukiye ariho twamenye ubwenge muradusohora tujyayo kandi ko nzi kari hano kwa data baratubwiye ngo aho tujya aho ntabwo bitureba Batamuriza Jeannette ni umwe mu bana batandatu ba Mukankende Esperance niwe wari mu rugo kwa gatatu w'icyumweru gishize ubwo basorwaga mu nzu bakaba bamaze icyumweru barara hanze kuko bayisowemo kuri uwo wa gatatu twarasohotse na barumuna banjye turasohoka duhagarara hano abantu babisohoye mu nzu babakwiye kwa mushimire baratangiye barasasura ibintu bashukunya hano muri Mama nawe ruhari nicyo kintu cyambabasha abantu bareba Mukankende Esperance avuga ko ahohoterwa n'abana ba Mukeba we ni ukuvuga umugore bari basangiye umugabo ngo bamusohora mu nzu mu buryo bw'amanzaganya ngo kuko ikibazo cyabo kikiri mu manza dufitanye ni ikibazo cyo kuvuga ngo nimba hengwa amazu yose bayajyane kandi amazu igihe cyayo ni kirekire nashakanye na papa wabo inani karindwi ayo mazu nicyo gihe twayubakiye uyu muryango urasaba ko barenganurwa byibura bagasubizwa aho kuba bagakomeza kuburana bagategereza umwanzuro w'ukigo ubuvugizi niyo twaburana tukaburana buri wese ari mu nzu cyatsin twifuza ko badusubiza inzu zacu kuko iyo zimwe niyo yatwishyuraga amashuri ibivugwa n'uyu muryango biterwa utwatsi n'abana bivugwa ko bari kusohora muri iyi nzu kuko umwe mu bana bavuga ko uyu mutungo ari uwabo avuga ko Mukankende Esperance ari kugundira umutungo utari uwe kuko mu byo yahawe n'umubyeyi atari tabimana aya mazu atarimo uriya mutungo ntabwo ari uwabo kubera ko undi papa ajya gupfa nyine yasize abirangije uriya mudamu n'abana abere ku mugabane wabo hano masoro kwa bana y'inzira amaze kubere ku mugabane wabo ubwo natwe nk'abana b'umugore mukuru natwe duhereza uwacu uyu mwana kandi avuga ko gusohora uyu muryango mu nzu ari icyemezo cy'umuhesha w'inkiko ngo kuko ubwo baburanaga mu rwego rw'abunzi Mukankende Esperance yatsinzwe ndetse ntajurire nyuma akaza guhimba ibindi birego we avuga ko nta shingiro bifite urubanza rumaze igihe kirekire tugomba gufata umwanzuro baratubwira ngo nidusohoke turasohoka bafata umwanzuro nk'abunzi batubwira kujya gusinya turagenda turasinya baramubwira ati ufashe iminsi mirongo itatu yo kujurira iminsi mirongo itatu ishize umudamu ntabwo yigeze ajya kujurira kuburana agatsindwa ariko akagaragaza igisa no gutsimbarara kandi byahamijwe n'umuyobozi w'akagari ka Bibare nawe watubwiye ko uyu Mukankende Esperance yatsinzwe mu rubanza rwaciwe n'urwego rw'abunzi ku rwego rw'akagari hanyuma Esperance nyango yatsinze kujurira iyo hamaze kujyaho kashempuruza watsindiye ibintu bafite uburenganzira bwo kubihabwa umuyobozi w'aka kagari kandi avuga ko kuba uyu muryango nta ufiteho kuba kuko kuri ubu bari kuba hanze ngo nta buyobozi bwabimenyeshejwe bityo ngo bafashwe kubona aho gutura nk'uko bikorerwa abandi bose batishoboye Fiston Felix Abineza Royal TV